birasa nkaho Kristo Yesu igihe yigishijwe mu bizera benshi babwiwe ibyo akora yakoze iki ashobora gukora iki and kubera kuvuga ibyo akora abantu bakabigereranya n'ibindi bateye uwo nguwo ukora ibyo ndumva now mwumva ikimotivye n'ibyo ari bunkorere ibyo ari bume still harimo gukurura nishyira ibyo ari bume ntabwo bigishijwe abantu uwo ari we ntabwo abantu bahuye na kamere ye ntibahuye nawe mu mwimerere we ntabwo bamuzi nk'umuntu they don't know the person of Jesus they know what he does bazi ibyo akora nacyo bimotiva abantu benshi ariko reka nkwereke umunsi wahishuri uwo ari we then you know ntunakeneye n'ibyo akora I'm telling you